ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 16. Abafarisayo n'abasadukayo baraza bamusabango abereka ikimenyetso kivuye mu ijuru kugira ngo bamugerageze. Arabasubiza ati, iyo bugorobye muravuga muti harazamuka umucyo kuko ijuru ritukura, na mu gitondo muti haraba umuvumbi kuko ijuru ritukura kandi ryirabura. Muzi kugenzura ijuru uko risa, ariko munanirwa kugenzura ibimenyetso by'ibishya. Abantu b'iki gihe kibi bishimira ubusambanyi, bashaka ikimenyetso, ariko ntacyo bazahabwa keretse icya Yona. Abasigaho aragenda. Abigishwa bajya hakurya, ariko bibagiwe kujyana imitsima. Yesu arababwira ati, mumenye mwirinde umusemburo w'abafarisayo n'uw'abasadukayo. Bariburanya ubwabo bati, nuko tutazanye imitsima. Yesu arabimenya arababaza ati, mwa bafite kwizera guke, igituma mwiburanya ubwanyu nuko mudafite imitsima? Ntimurajijuka? Ntimwibuka ya mitsima itanu ku bantu 5,000 mwujuje intonga zingahe? Cyangwa ya mitsima 7 ku bantu 4,000 mwujuje ibitebo bingahe? Ni iki kibabujije kumenya yuko ntababwiye iby'imitsima, keretse ko mwirinda umusemburo w'abafarisayo n'uw'abasadukayo? Nuko bamenya yuko atababwiye ko birinda umusemburo w'imitsima, ahubwo ko birinda imyigishirize y'abafarisayo n'iy'abasadukayo. Nuko Yesu ajya mu gihugu cy'i Kayisariya ya Filipo, abaza abigishwa be ati, abantu bagira ngo umwana w'umuntu ndinde? Baramusubiza bati, bamwe bagira ngo uri Yohana Umubatiza, abandi ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa ngo uri umwe w'umuhanuzi. Arababaza ati, ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde? Simoni Petero aramusubiza ati, uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Yesu aramusubiza ati, urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni Data wo mu ijuru. Nanjye ndakubwira nti, uri Petero, kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru. Maze yihanangiriza abigishwa ngo batagira uwo babwira ko ari we Kristo. Yesu aheraho yigisha abigishwa be uko akwiriye kujya i Yerusalemu, akababazwa uburyo bwinshi n'abakuru n'abatambyi bakuru n'abanditsi, akicwa, akazazurwa ku munsi wa gatatu. Petero aramwihererana atangira kumuhana ati, biragatsindwa mwami, ibyo ntibizakubaho na hato. Arahindukira abwira Petero ati, subira inyuma yanjye Satani, umbereye igisitaza, kuko ibyo utekereza atari iby'Imana, ahubwo utekereza iby'abantu. Maze Yesu abwira abigishwa be ati, umuntu nashaka kunkurikira yiyange, yikorera umusaraba we ankurikire, kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe ku bwanjye azabubona. Kandi umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi niyaka ubugingo bwe? Cyangwa umuntu yatanga iki gucungura ubugingo bwe? Kuko umwana w'umuntu azaza n'abamarayika be afite ubwiza bwa se, agahera ko yitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ndababwira ukuri yuko muri aba bahagaze hano harimo bamwe batazapfa kugeza ubwo bazabona umwana w'umuntu aziye mu bwami bwe. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo igice cya 17. Iminsi 6 ishize, Yesu ajyana Petero na Yakobo na Yohana mwene se, bajyana mu mpinga y'umusozi muremure bonyine. Ahindurirwa imbere yabo, mu maso he hararabagirana nk'izuba, imyenda ye yera nk'umucyo. Maze Mose na Eliya barababonekera bavugana nawe. Petero abwira Yesu ati, mwami, ni byiza ubwo turi hano, nushaka ndaca ingando 3 hano, imwe yawe, indi ya Mose n'indi ya Eliya. Akibivuga igicu kirabakingiriza, ijwi rikivugiramo riti, nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira, mu mwumvire. Abigishwa babyumvise bikubita hasi bubamye baratinya cyane. Yesu arabegera abakoraho arababwira ati, nimuhaguruke mwitinya. Bubura amaso ntibagira undi babona kereka Yesu wenyine. Bakimanuka umusozi, Yesu arabihanangiriza ati, ntihagire umuntu mubwira ibyo mweretswe kugeza aho umwana w'umuntu azazukira. Abigishwa be baramubaza bati, ni iki gituma abanditsi bavuga bati Eliya akwiriye kubanza kuza? Arabasubiza ati, ni ukuri ko Eliya akwiriye kubanza kuza akagaruka byose akabitunganya, ariko ndababwira yuko Eliya yaje ntibamumenye, ahubwo bamugira uko bashaka, n'umwana w'umuntu niko bazamugira. Nuko abigishwa bamenya yuko ababwiriza Yohana Umubatiza. Bageze mu bantu, umuntu araza aramwegera aramupfukamira aramubwira ati, mwami, babarira umuhungu wanjye kuko arwaye igicuri kiramubabaza cyane, kuko kenshi cyane kimutura mu muriro no mu mazi. Namuzaniye abigishwa bawe ntibabasha kumukiza. Yesu aramusubiza ati, yemwe bantu b'iki gihe, iyo bageza batizera nzagezayo kubana namwe, nzabihanganira kugeza ryari? Nimumunzanire hano. Yesu aramucyaha, dayimoni amuvamo, umuhungu aherako arakira. Maze abigishwa begera Yesu biherereye bati, ni iki gitumye twebwe bitunanira kumwirukana?
arabasubiza ati ni ukwizera kwanyu guke ndababwira ukuri yuko mwaba mufite kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mwabwira umusozi muti va hano ujye hirya wahava kandi nta kizabananira ariko bene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiriza ubusa bakigenda I Galilaya Yesu arababwira ati umwana w'umuntu arenda kuzagambanirwa afatwe n'abantu bazamwica maze ku munsi wa gatatu azurwe barababara cyane bagera I Kaperinawumu abantu bakoresha umusoro w'idarakama bazaho Petero ari baramubaza bati mbese umwigisha wanyu ntatanga idarakama arabasubiza ati arayitanga yinjiye mu nzu Yesu aramutanguranwa aramubaza ati utekereza ute Simoni abami wo mu isi abo baka umusoro n'ihoro nabashye n'abana babo cyangwa ni rubanda aramusubiza ati ni rubanda Yesu aramubwira ati nuko rero abana bo bibere mu mudendezo ariko kugira ngo tutababere igisitaza jya ku nyanja ujugunyemo ururobo ifi uri bibanze gufata uyende uyasamure urasangamo statera uyijyane uyibahe ku bwanjye no ku bwawe ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 18 icyo gihe abigishwa begera Yesu baramubaza bati umukuru mu bwami bwo mu ijuru ni nde ahamagara umwana muto amuhagarika hagati yabo arababwira ati ababwira ukuri yuko nimudahinduka ngo mumere nk'abana bato mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru nuko uzicisha bugufi nk'umwana muto niwe mukuru mu bwami bwo mu ijuru uwemera umwana umwe muto nk'uyu mu izina ryanjye ni njye abayemeye ariko ushuka umwe muri aba bato banyizera akamugusha ikiruta nuko yahambirwa urusyo mu ijosi rye akazikwa imuhengeri mu nyanja isi zaboneshwa ishyano n'ibigusha abantu kuko ibyo bigusha bitazabura kuza ariko uwo muntu uzana ibigusha azabona ishyano ariko ukoko kwawe cyangwa ukuguru kwawe nibigucumuza uguce ugute kure yawe ibyiza nuko wakwinjira mu bugingo usigaranye ukuboko kumwe cyangwa ukuguru kumwe biruta ko wajugunywa mu muriro utazima ufite amaboko yombi cyangwa amaguru yombi cyangwa ijisho ryawe niri kugusha urinogore urite kure yawe ibyiza nuko wakwinjira mu bugingo usigaranye ijisho rimwe gusa biruta ko wajugunywa muri gehenomu y'umuriro ufite amaso yombi mwirinde mudasuzugura umwe muri aba bato ndababwira yuko abamareka babo mu ijuru bahora bareba mu maso ha data wo mu ijuru umwana w'umuntu yaje gukiza icyari cyazimiye mbese muratekereza muti umuntu ufite intama ijana imwe zo muri yo izimiye ntasiga iza 99 akajya ku misozi agashaka yazimiye kandi iyo yibonye ndababwira ukuri yuko ayishimira cyane kurusha izo 99 zitazimiye nuko so mu ijuru ntashaka ko hagira n'umwe muri abo bato urimbuka mwene so nakugirira nabi ugende umumenyeshe icyaha cye mwihereranye nakumvira uzawubonye mwene so ariko natakumvira umuteza undi cyangwa babiri ngo ijambo ryose rikomere mu kanwa k'abagabo babiri cyangwa batatu kandi niyanga kumvira abo uzabibwira itorero niyanga kuryumvira naryo azakubeho nk'umupagani cyangwa umukoresha wikora ndababwira ukuri yuko ibyo muzahambira mu isi bizaba bihambiriwe mu ijuru kandi ibyo muzahambura mu isi bizaba bihambuwe mu ijuru kandi ababwira yuko ababiri muri mwe nibahuza umutima mu isi wo kugira icyo basaba cyose bazagikorerwa na data wo mu ijuru kuko aho babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ryanjye nanjye mba ndi hagati yabo nuko Petero aramwegera aramubaza ati databuja mwene data nangirira nabi nzamubare kangahe ngeze 7 Yesu aramusubiza ati sinkubwiye yuko ugeze 7 ahubwo yuko ugeze 77 nicyo gituma ubwami bwo mu ijuru bwagirango n'umwami washatse kubarana n'abagaragu be umubare w'ibyo yababikije abanje kubara bamuzanira umwe muri bo yishyuza italanto inzovu ariko kuko yari adafite ibyo kwishyura shebuja ategeka kumugura n'umugore we n'abana be n'ibyo afite byose ngo umwenda ushire umugaragu aramupfukamira aramwinginga ati mwami nyihanganira nzakwishyura byose shebuja aramubabarira aramureka amuharira umwenda ariko umugaragu arasohoka asanga umugaragu mugenzi we yagurije idenariyo 100 aramufata aramuniga aramubwira ati nyishyura umwenda wanjye umugaragu mugenzi we yikubita hasi aramwinginga ati nyihanganira nzakwishyura ntiyakunda maze aragenda amushyira mu nzu y'imbohe kugeza aho azamarira kwishyura umwenda abagaragu bagenzi be babonye ibibaye barababara cyane baragenda babibwira shebuja uko bibaye byose maze shebuja aramuhamagara aramubwira ati wa mugaragu mubi we naguhariye wa mwenda wose kuko wanyinginze
nawe ni warukwiriye kubabarira mugenzi wawe nkuko nakubabariye. Shebuja ararakara amuha abasirikare kugeza aho azamarira kwishyura umwenda wose. Na Data wo mu ijuru niko azabagira nimutabarira umuntu wese mwene so mubikuye mu mutima.